Anira n'umunyarwandakazi Louise Uwacu uno munsi rero tubibutse ko mushobora kutuhamagara ku murongo wa telefone mugashikiriza ibazo n'ivyumviro nimero yacu ni 1-202-4-4-1-9-9-3-1 turasubiramo nimero ni 1-202-4-4-1-9-9-3-1 turi no kuri Facebook murashobora naho nyene kwandika ko ibibazo mugashikiriza n'ivyumviro umutumire wacu akabasubiza turaganira rero na Louise Uwacu nkuko twabivuze buri kigwati buri gihugu canke isi yose muri rusange birashoboka ko abantu bashika ku mubano uhagaze ku vyizigiro vyiza muri vyose ivyo ni bimwe mu ntumbero y'umugambi yishira hamwe yiswe Positive Vision uyu munyarwandakazi aba muri Canada Louise Uwacu agendera ko akongera akawiza uwo wese ahuye nawe ni mu kiganiro muri Sanga ikaze rero mwese turabararitse muri Sanga ni ikiganiro cy'ijwi rya Amerika kibanda ku bibazo binyuranye byo mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika ikiganiro gitumira abantu bo mu nzego zitandukanye bagasubiza ibibazo by'abakunzi b'ijwi rya Amerika cyo ndi mu ntara muyinga aho bita muri komine giteranye aho bitatura ngende hano Kampala Uganda Jende mu gisagara cya Bujumbura ni ikiganiro kimara isaha kuva saa 10 kugera saa 11 buri munsi kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru nawe turagutumiye kurikira ijwi rya Amerika aho uri hose haba kuri radio kuri telefoni no kuri mudasobwa nawe turagutumiye ntuziheze uraritswe buri munsi saa 10 nkuko muvyumvise rero ni wa mwanya w'ikiganiro muri Sanga mwumva buri munsi muri studio indwi Washington DC uno munsi turi kumwe n'umunyarwandakazi mwiza cyane yitwa Louise Uwacu Louise ikaze neza amahoro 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 biranshimishije cyane kuba ndi hano biranshimishije kukubona ntago amafoto yawe kuri Facebook ntago abeshye ni byiza cyane reka rero twinjire mu kiganiro cy'uyu munsi bamenye impamvu twagutumiye impamvu turi buganire nawe nk'uko mbivuga mu Kinyarwanda twavuze tuti buri kigwati buri gihugu canke isi yose muri rusange birashoboka ko abantu bashika ku mubano uhagaze ku vyizigiro vyiza muri vyose ibyo wita positive vision uraza kudusigurira byinshi kuri positive vision iyo ntumbero rero ni umugambi nishira hamwe vyiswe positive vision by'umunyarwandakazi aba muri Canada Louise Uwacu mbere yuko tuja mu kiganiro nyezina Louise tubwire uri we Louise Uwacu turumva kuba muri Canada ibindi kuri wewe my people nizwa Louise Uwacu ndu munyafrika kazi ndu mwana w'Imana navukiye i Rwanda ndu munyarwanda kazi ibindi se ni nk'ibiki bwo ngo urafise talk show urafise mfite talk show mu muryango wacu abantu bose baravuga cyane everybody nyine bakunda kuvuga so mpora mvuga ngo it's only fair if one of us gets paid to talk umwe muri twebwe akora akazi ko kuvuga akagahembega kubera ko abantu bose baravuga umuryango nyine wabatera ibipari paru nyine no gushwa rero byashwa rero nibyo biryoshye kurushaho numva rero ufise iyo talk show icyo kiganiro kuri sheni ya televiziyo muri Canada yitwa UNI ikiganiro cyitwa UNI talk show hanyuma gica kuri televiziyo kuri channel yitwa Sha TV ni ibintu natangiye mbega nakoze numvaga afeta ahubwo hari n'igihe njya mbona byaratangiye par accident nuko bavuga ngo nta accident ibaho mu buzima ariko mba mbona byaratangiye par accident kubera ko nagiye mbega twakoze iyi organisme yitwa Positive Vision twayitangiye muri Montreal n'abantu b'inshuti zanjye turi kuvuga tuti Afurika ikeneye iki twari twamaze imyaka n'imyaka turi muri debate zitajya zirangira kwa kundi mwa muri abanyeshuri muri université n'abandi banyafurika bo mu bindi bihugu buri gihe tugaterana amagambo Afurika ibibazo noneho turavuga tuti okay none se
ibyo bibazo byose dufite tumaze imyaka n'imyaka tuvuga ku bibazo noneho igisubizo ni iki noneho ese twebwe mu buzima bwacu dufite kuri isi ni iki tuzakora kugira ngo byibuze muri ibyo bibazo igihumbi n'igihumbagaza twabonye kuri isi tugire ibyo twaba twarakemuye noneho rero ubwo tugera ku mwanzuro w'uko igikenewe muri Afrika ari education education ko ikintu gituma mbega ubuzima bw'umuntu buhinduka cyangwa se gishobora kukugirira neza ubukire umuntu adashobora kugusahura cyangwa kukwiba ubukire uhorana uhoraho na wimukana aho wajya hose niyo haba intambara ukabimunzi ni education turavuga okay tugomba noneho gukora organisme iri focused kuri education sasa rero kuyita positive vision ni nk'inzozi nagize nahuye numu aba fortune teller sinzi harya babyita ngo nabapfumu nabaki umuntu uraka kubwira ibizakuba yerekwa mu buzima nahuye numuntu arambe baravuga ati ufite energy nziza ati ufite positive energy arambwira ngo positive energy yawe izakugeza ku isi hose mbega positive vision itaranatangira cyangwa se tukiri kuyitekereza noneho rero ndataha nkomeza kubitekerezaho nyuma nyine nza kugira nyine nko mu nzu zindavuga organisme tuyite positive vision noneho niyo mpano yawe kugira iyo positive energy noneho no kugira positive vision noneho rero mfite n'igitabo nyuma nyine naje no kwandika igitabo nyita The Nightmare of a Positive Vision mbega kuvuga ngo kumva ko ushobora kugira positive vision mbega ni ntambara muyindi no kuvuga ufite byiyumviro byinshi ufite imigambi myinshi byinshi biri muri wowe mugabo ukabona ati mbega bizoshika gute nzobishika ko ibyo mbega bikaba ari yo cauchemar yawe mbega bikagu challenging ariko ugomba gusurviving yo cauchemar yawe kuko niyo warose nabi buracya nyine ugakanguka nyine kandi kugira ngo is staying alive ugomba kumva ko ni struggle nyine ni struggle ntabwo ari ibintu bizahora byikora urumva rero Afrika irakeneye education ikeneye inyigisho abana bakiga bakaja mu ishuri bakamenya ariko urumva ko we nawe washizemo ako kantu ka positive vision bashobora gusigurira kumbure abatumva ati ego turumva ni jambo ry'igifaransa cyangwa icyongereza positive vision harimo positive harimo ibintu byiza sigurira abatabizi neza cyangwa abatavyumva vision nyene byose nibi ukabitekerezaho rero iyo uramutse ugumije gutekereza mu bizapfa gusa ushobora kutagira icyo ukora kubera kuvuga bizapfa hanana bizapfa hanana bizapfa hanana oh ntaho nzagira usindabikorera iki ndi guta umwanya gusa rero positive vision ngiye mvuga noneho okay warebye ibizapfa noneho reba nibishobora gukora reba noneho nibyo ushaka gukora hanyuma umenye ko ukurikira ibyo wizeye uvuga uti ndi gukora icyiza umuntu uri gukora icyiza ni Imana iramufasha sasa rero byibuze gerageza kubona biramutse bigenze neza
icyo wakuramo noneho rero icyo kizere cyo kuvuga ngo biramutse bigenze neza cyangwa se ndamutse mbashije kubikora bikagenda neza uko byagenda mbega icyo kintu noneho cyo guhorana wizeye uvuga ngo biramutse bigenze neza numva ari nk'icyo ngicyo twavuga ko ari positive vision aha murumvise rero murabimenye ubu positive vision ndagakopeje mushaka kandi majambo birumvikana numva kugira ibyizigiro byiza imbere yawe kandi ukabwo ubona ibi ariko ni ibyiza ubibona noneho aho gufocusinga kubibi ufocusinge no kubyiza kuko ni handi mu buzima wa focusinga kubibi bizakubaho wa focusinga no kubyiza nabyo bizakubaho so why not uhitemo gufocusinga kubyiza ari byo ukurikirana noneho ube witeguye nubwo bwose watekereje ibibi byose bishobora kubikubaho ugomba kubitekereza kugira ngo umunsi byakubayeho uzaba ubyiteguye asigaye uri rorasurize nuvuga ah nari mbizi ko bizapfariye nubundi okay ngaho noneho next wow ndumva ahubwo wewe uhabutangura idini eh cyane nubundi nakuriye mu idini ariko you know ndabihindura nkora research scientifique kuko nahoze nshaka kumva imana scientifiquement yapana kuvuga ngo emera izere gusa nahoze nshaka kumva imana scientifiquement kuburyo iyo wumva imana scientifiquement uba ugira conviction ugira kwizera no kwemera kurundi rwego kuko ubyumva neza ikintu rero kiri scientific ine kumva imana niki byose urabona imana na mahoro abantu bose babaho bashaka amahoro ibihugu byose bishaka amahoro nuko uvuga ngo amahoro niyo origine yacu niyo nature yacu imana na amahoro sasa ikintu gituma ugenda mu buzima ni amahoro n'umunezero kugira amahoro n'umunezero ni nko kugira amazi n'umuriro ni ibintu biri necessary ni ibintu bikenewe kugira ngo ubeho mbega biragutware ni ngubwato buhora bukwambutsa mu buzima sasa ntago ugomba gutegereza ngo wabaye successful ngo nibwo uzaba happy iyo uri happy nibyo ahubwo biguha ayo mazi n'uwo muriro wo gukomeza inzira ugafronta n'ibibazo byose wagira kuko ufite ayo mahoro ufite n'uwo munezero ari wo mazi n'umuriro wawe bikakugendana nibyo ahubwo bikujyana towards success so abantu rero bagombye kubi reversing ntutegereze success kugira ngo ube happy ugira ayo mahoro n'umunezero gira ayo mahoro n'umunezero hanyuma urebe ukuntu ubuzima bwawe buhinduka rindi bizoza radijwe rya Amerika muri kumwe na Louise Uwacu araza kuvuga byinshi je nza kuvuga make cyane numva ko ari byinshi tuzakwiga mu kiganiro cy'uyu munsi ni mu kiganiro muri isanga abari kuri Facebook turabatumiye namwe nyene mushikirize ibazo ivyumviro ikiganiro n'iki wanyu namwe Louise Uwacu numwanditsi umunyarwandakazi aba muri Canada turiko turaganira kuri vision yiwe mugambi wiwe ari nishira hamwe giwe rifise ukwigisha positive vision arayisiguye aranaza no kutubwira byinshi kumbure tukubaze waranagiye mu bihugu bitandukanye uyigisha turibuka turabonye kuri mbuga ngurukana bumenyi za Facebook za YouTube waragiye muri Mali ugiye gucamara mu burengero bwa Mali Mali niho ni naho UNI yavukiye ni naho positive vision yange yabaye challenged nkabasha kuyi redefining donc ubwo ngiye muri Mali mu babanyagihugu mu bigwati byaho ugiye kuvyigisha vyagenze gute nagiye ahubwo ari njyewe naragiye mvuga ngo turashaka gukora gahunda nyine yo kuzakora education gahunda yacu initiale yo kuvuga ngo positive vision izubaka positive village positive village irimo amashuri irimo ibintu byose mbega village nyine iri self contained igwati kigizwe na positive vision noneho rero ngenda ndi gukora documentaire iyo documentaire irahari mwarayibonye kuri YouTube yego sasa mu gihe nari ndi gukora documentaire abantu bo muri Mali baranyigishije cyane kubera ko nasanze abantu bava ariko ni nacyo twari twatekereje abantu bava i Burayi no muri za Canada na Amerika ngo tuzanye ibi n'ibi muri Afrika nta nubwo bazi ibyo bakeneye bo badecide bari hano bakavuga ngo dore ibyo tujyanye muri Afrika ngiye kubigisha ngiye kuvuga ngiye kugenda ndebe icyo bakeneye
mbabaze icyo bakeneye n'icyo nabafasha. Aho rero mu gihe ndi gukora iyo documentaire irangiye nayikoranye n'abantu bo kuri televiziyo yo muri Mali, documentaire irangiye barambaza ngo se ngo project yawe ikurikiyeho ni iyihe, ngo no mu documentary filmmaker ngo project yawe ikurikiyeho ni iyi, nti wapi ni ndimo ndabikorera humanitarian purposes gusa ndi ku buntu turashaka gukora. Ariko baravuga ko uri ukunda gusetsa cyane, urimo uratubeshya ariko uri umu professional, ndi guturi ko tuye urimo urabikorera ngo humanitarian, come on, ntabwo ari humanitarian. Niba rero utanabikora ugomba kubikora. Noneho rero ngaruka muri Canada ndavuga okay, se nzakora indi documentaire cyangwa nzakora iki? Noneho rero n'ubwego bwo kuvuga ngo dushaka iyo education, ese iyo education izatangwa ni education ibwoko kinoneho, ese izatangwa gute? Noneho rero niho haje noneho igitekerezo cyo creating a media platform, iyo you and I talk show, eventually purpose yayo ni education na entertainment, kubera ko abantu benshi bigira muri entertainment. Sasa kuko nsanzwe ndi umuntu ukunda ku entertaininga n'ubundi numva nyire education iciye muri entertainment, abantu bari relaxed bishimye nta kibazo bafite, numva nyine byinjira. Ni gutyo rero you and I talk show yavutse, hanyuma nabaga muri Montreal ndahava njya Vancouver kwa konari mafite abantu, kandi ari naho nabonye opportunity zo kugenda gukora. Natangiye nk'umu mvuga ngo natangiye nk'umugaragu, nagiye guhakwa guhakwa kera mu Kinyarwanda umuntu yaragendaga guhakwa ku muntu nyine, hanyuma bakazakugabira inka. Ntabwo babyita guhakwa, babyita internship. Uragenda mu internship ugakorera ku buntu, hanyuma umubosi wawe akazaguha inka aramutse akurikije nyine ukuntu ukora neza. So nagiyeyo nyine ntangiye nyine ari internship, bari kunseka cyane ariko rizo ugiye gukorera ku buntu koko, are you out of your mind? Ubwo se bizakugeza hehe? Ariko nyine nagiye nzi icyo nshaka, nahereye kuri radio, nari mfite radio show, hanyuma ngenda kuri televiziyo mbabwira nti ndashaka gufata ino show nkayishyira kuri televiziyo. Bakanze yari ikiganiro cya radio, yari iyo nayo talk show kuri radio. Nuko ariko bihava biraba televiziyo, bibabe ba televiziyo kuko nagiyemo ebana narabinjiye narabacengeye bya hatari bateye ibiparu byinshi babirotruvye bagunze. Se positive vision nk'umuntu abayo yo yikorera ko gute kugira ngo ashobore gushika ku byumviro byiwe ku migambi yiwe, uravye ibihe twaciyemo by'intambara n'ubu unye hariho ibintu bihe by'ubukene, ariko umuntu agakoresha positive vision kugira ngo ashikeho yipfuza. Hanyuma turaja ku mirongo ya telefone tuhakaryo abanywanyi bacu babaze ibibazo bongere banashikiriza ibyumviro. Burya ikintu cya mbere na mbere gikomeye mu buzima no kumenya icyo ushaka. Icyo ushaka mu buzima. Abantu benshi ntago bajya bicara ngo batekereze bati ese ndashaka iki? Ndashaka kugera kuki? Rero wicaye ukabitekerezaho. Noneho ukavuga uti dore icyo nshaka uko byagenda kose nzagiharanira. Abantu barakura bakajya mu ishuri, wabo bakabohereza mu ishuri bakababwira ibyo biga, barangiza bakababonera akazi, barangiza bakababonera abagabo n'abagore bakabyara. Nta na rimwe yigeze yicara ngo atekereze ese ndinde ndashaka iki? Rero iyo espace ngewe nayibonye yo kuyigeraho, nibaza ko ari trauma yenda y'intambara yo mu Rwanda, kuko nahoraga nibaza nti navuga abanyarwanda ninjiji nibicucu baracanganyikiwe, n'inkura nzabigisha kubera ko baramutse bari bazima mu mutwe nago bakora ibintu nk'ibi ngibi. Mega nahoraga numva inzika yanjye ari ugukura nkigisha abantu, noneho bakava mu bunyamaswa numva babuze ikintu uba numvaga babuze ikintu, kandi nkumva n'amadini religion yaradusondetse, kuko se y'amadini religion aza kuba ari mazima yigisha abantu kuba bazima, abanyarwanda bari kuba inyamaswa bigeze hariya, ntabwo byari gushoboka. Kandi abanyarwanda bari abakristo 99% bajya mu misa guhera kuwa kangahe no kuwa kangahe ibaze. Barangiza n'abantu bakicirwa no mu nsengero, avuga no ibi bintu ni fake, ibi bintu ni superficial, ntago
penetra umuntu ngo bimwinjiremo koko hanyuma bimugire icyari cyo bitume anakora ibyo agomba gukora ubu umuntu ni ibintu byigishwa kuko ikiri prefacire no kubinyamaswa ariko kuzamuka kujya mu bumuntu noneho no kuzamuka ukarenga ubumuntu kajya noneho mu bumana ni ibintu bikomeye ariko ni ibintu umuntu agomba kwihingamo ariko buri wese avukana imbuto cyaravuga ngo umwami avukana imbuto naratubeshe buri wese avukana imbuto buri wese avukana muriwe muriwe kuko nawe uri umwami w'ubuzima bwawe n'ubwo ngo nawe wavukanye imbuto ariko iyo mbuto ugomba kuyimenya ukayibona ukayitera ukayirera ukayuhira y'amazi n'umuriro igakura ugasarura bavuga ukora ikizi ukagisanga imbere wakoze ibyiza uzasarura ibyiza ni byiza cyane radijwe rya Amerika nkuko twabemereye reka rero tuje ku mirongo ya telefone no kuri Facebook turajayo turababona muri ko murashikiriza ibibazo n'ivyumviro tubaha karyo mubaze Louise Uwacu byinshi kuri uyu mugambi ni kuri ivyumviro vya positive vision duhere kuri Salvador Wilonez Salvador turi kumwe? Yo. Amahoro. Ego turi kumwe. Eh Salvador duhamagaye uri he? Nago. Ubu duhamagaye uri he? Ke harero nda mu kongo. Mhm. Ndi mu ndi ngabane nda mu kongo ya bitikareni. Mhm. Ubu ufise kibazo cyangwa icyumviro? Yeto bise sinana tegeneza ngunde n'ageye n'ikigahe turakugarura ku murongo wa telefone turiko turaganira na Louise Uwacu ariko aratubwira kubijanye no kubaho mu vyumviro mu mugambi wa positive vision kugira ngo umuntu ashore gushika ku migambi yiwe ku vyumviro vyiwe mu buzima reka tubanze twakire Louis twakire Elias ndabwiye ko dufise Elias ku murongo wa telefone amahoro neza Elias amaro cyane urahura komeye ndashimira urango ni byiza cyane ikibazo cyane cyumviro ariko rero ntabwo mwonyibutsa umutumire mwatumiye kugira ngo kubara nari ndi hafi yaratse kugira ngo izina mumenye mucyo Reka turakugarura ku murongo wa telefone kugira ngo nidutinde cyane ubanze wumvize ikiganiro tubandanye kuri Emmanuel Emmanuel ku murongo wa telefone turi kumwe Emmanuel Mahoro mahoro Wakurikiye ikiganiro ga Emmanuel Wakurikiye ikiganiro radio nyifunguye mu kanya ariko numvise amagambo make reka tubandanye mu kiganiro kumbure nawe nyene uraza kumviriza ibyo turiko turaganira hamushikirize ibibazo n'ivyumviro kumbure twoja kuri Facebook abo kuri Facebook ngira bobo bariko barumviriza mbere yuko bahamagara kuri Facebook turi kumwe na Mustafa Castro turi kumwe kandi na yaturabe abo turi kumwe ku murongo wa telefone ni benshi urabarangiza ni benshi cyane reka turindire mu buhinga bw'ivyuma baratubwira abo bazoba baronse uti rero positive vision ni ikintu umuntu ashobora gukoresha mu view mu migambi yiwe yose haba ari kwishure mu kazi nk'umuho mu kazi umuntu yakoresha positive vision gute kugira ngo atere intambwe nk'umu kazi urumva tuvuge nkaho ngaho nagiye ndi kuvuga ngiye gukora internship ngewe nzi icyo nchaka nemeye nchabugufi ngenda guhakwa sasa ugezeyo abantu barimo baraguseka abantu barimo baragusabotaging buri mwanya barimo barakubwira ko nta nahantu uzagera barakubwira ngo ndaheri wowe uri mubi so abantu babibaca kuri televiziyo guma kuri radio ibadze urumva rero ute udafite nyine uwo mwuka wo kuvuga uti ibibi byose nahura nabyo atake zose nahura nabyo ngenzi icyo nshaka kandi natekereje ko ari byiza kandi natekereje ko Imana ifasha uwifashije ndimo nagerageza kwifasha ndimo nagerageza gukora ibyiza mwebwe rero ibyo muri kumbwira ni ibyanyu yenda ni ibibazo byanyu musanzwe mwifitiye murimo murabindundaho
Urya rero mu buzima ugomba kwirinda gufata ibibazo byawe n'ibibazo by'abandi. Hari abantu bakubwira ibintu ariko bo barimo baritekereza, barimo bari projecta bakivangavanga nawe. Hanyuma bagatangira kukubwira ngo ibitagenda n'ibitazagenda n'iki byose. Ukavuga ariko ko atari wowe uri kubikora, ubundi nibinapfa ikibazo cyawe ni iki? Ariko bisaba ukwizera kwinshi. Yo, bisaba ukwizera kwinshi, bisaba nyine ariko nibyo mvuga ngo wizeye ugakora icyiza, ugafata intambwe ya mbere, menya ko Imana izaza ikagufasha. Iyi ntago ari humanitarian intervention, ni humanitarian intervention. Imana tere. Yee, kandi rero abantu bakunda umuntu nyine ufite energy nziza. Nkubwo njya muri Mali, nagiye kuri aeroport, nagombaga kugenda na Air France. Umunsi twagiye nari nahagurukiye Montreal. Neje, era nahagwa neje muri winter, twicaye no mu ndege yarihagarika byanga kugenda. Noneho rero bavuga bati indege bay cancel. Twari twicaye mu ndege kubera neje. Bati mutahe abantu bari mu ndege barasara batera induru bagira bati ngenda avuga bana njyewe icyangombwa nuko nzagenda nibashaka bay canceling ejo harindi nzaza kwihezo nta kibazo ngiye numva nta kibazo ikikuru nuko nzagenda kandi nshaka kugenda kandi nzi kinjyanye aruna musi cyangwa rejo nzoge ntago rero nshobora gutuma ngo stress ya neje n'ibiki byose ngo binyingo mbintesha umutwe ariko abantu bataye umutwe barasara bajya gukomplaininga biki n'ibiki yemba relax baranambira ngo ugiye muri hotel ndabwira igisana cyo muri hotel gisana cyo wanje ni kiza kurusha cyo muri hotel so ndataye wanje nta kibazo umwishyure taxi gusa nagarutse kuri ayo pod the next day nongeye nambaye natsa cyemeze neza cyane ndi kuvuga anyways ngenge we positive vision muri mari nago muri buneshe ubutwe ngera kuri desk umuntu wo kuri desk arandeba aravuga ngo abandi bantu bose bamutesheje umutwe a stress yabisha abantu bose ngo njyewe njemeze neza mbasekera nta kibazo mfite nishimye ntago nta kindi kubaza aravuga ati you know what ngiye kuko upgrading ngo ushyire muri first class kubera positive vision ya can you imagine aranya upgrading nshyira muri first class abantu babibonye ko nagiye muri first class na travelinze muri first class kugera baratangira no nabo bateza induru ariko ugenda muri humanitarian intervention ugenda muri humanitarian organization non profit ukagenda muri first class bati ni gute uti ni ya profitize ubwo se amafaranga yose wayamariye muri nduza muri first class ndanubwo bazi ko nagiye yo ndabihorera oke mukomeze muri ubwe mukomeze muri Nyeneye kubibabwira. Urumva rero no mu kazi iyo ibintu bigenze nabi urashiramo energy, urashiramo umwuka mwiza, impwemu nziza, ibintu bigacamwo ukanahanonkera n'ibindi. Birafasha kandi muri ibi bihugu tubamo abantu benshi cyane ni so stressed. Stress yarabishe. So iyo mbega babonye umuntu mbega bica kuri noza baravuga bati ariko akariye umwana ariko tumureka gume hano. Nivyo reka tubandanye no ku murongo wa telefone turumva ko hari abandi kumbure bumvirije ibyo twaka turaganira reka tubaze Octave amahoro neza Octave allo Octave turi kumwe yego turi kumwe ndabumva amahoro neza yego nari ndi Iowa Iowa muri Amerika yego akabeho ni gute ntabwo ngikavuga nta neje iriyo nta stress iriyo bimeze gute umuntu iwacu yambajije ngo aho mumeze mute ndamubwira nticecekere I wish ukahagera ukiyumva urubura tuze ruwize mukomere cyane mukomere gusa mbere yuko mvuga icyo nashaka kuvuga ariko reka munyemere ku ijwi ya Amerika hari ibiganiro mujya mukora cyangwa no mu karere bigezweho byo kuvuga ngo kuzamura abagore Louise n'urugero rwiza rwo kuvuga ngo ntabwo dukwiye kuzamura abagore ahubwo tubahe amarembo noneho abashoboye bizamura iyo uzamuye burya abantu muri rusange icyo twita mu gihiriri uzamuramo n'abadashoboye ariko urumva nakomeje kumva ikiganiro Louise kuko numvise n'iyi terme post vision wumvise ko nje ntakivuga niwe nyine ikiganiro kabisa na sese nishimye ni ukuvuga ngo
mo nuno azamura imyumvire reka mbyite imyumvire yanejeje cyane kuri icyo kintu yavuze kubyerekeye na stress tubamo cyangwa mu buzima hari ijambo abantu bakunda gukoresha iyo bibayobeye mu buzima bakavuga ngo destiny cyangwa destiny bakavuga ngo niko Imana yabigenye none yaba ari mu kaga ngo sinakavamo ngo niko Imana yabigenye ariko ntabwo ariko bikwiye kugenda navuye Imana ntiyagenye ko ugogo yego navuye mu Rwanda njya mu kindi gihugu wenda sindi bukivuga mvuga ngo ngiye kumara imyaka itandatu akanje muri Amerika kuva kera navugaga ngo nzave muri Afurika ariko nje muri Amerika noneho abantu baranseka ndagenda safari ngo ibyo ntibizashoboka ariko ndavuga nti vouloir c'est pouvoir finally narahageze no kuvuga ngo aho kugira ngo upfe witaye afazari wa kugenda hari icyo ugiye kugeraho yes wowe wari ufite positive vision ni ukuri nta kindi gitera stress ni uko umuntu aba yabuze ibyiringiro Louise na mushimi ni iyo jambara rirose Octave nibaza Octave nibaza ko bavuze ibyiringiro Louise ico nico iyo jambo ni ibyiringiro kwizera biri hafi birimo biraze biriko biraze biraze hope murakoze nukuri turabakurikiye murakoze cyane murakoze Octave aravuze ikintu gihambaye cyane ati wewe uru rugero rwico umwigeme umukenyezi yoshika ko ahawe platform ahawe inzira abigeme n'abakenyezi mu bihugu byacu bafise imico isa niya tubwiye guceceka kuguma inyuma y'urugo guca bugufi ariko ugasanga ibyo bidutumye tudashika kuri byinshi none ubona positive vision umwigeme cyangwa umukenyezi mu bihugu byacu yo yikoresha gute kugira ngo ashobore gushika hano nge burya rero bijya binsesi abantu bavuga ngo bazamura abagore ngo bimpowering abagore ndababwira ariko nitwe tubabyara mutuzamura mute kandi nitwe tubabyara mutwe impowering mute kandi nitwe tubabyara nitwe tubabyara nitwe tubarera hanyuma ngo ni mwebwe muduru cyane mutuzamura na sense be making rero basanzwe bafite umugore ahubwo uri self empowered aho kugira ngo ube empowered iyo ubaye empowered bivuye hanze ntago biba ari solid ntago biba bikomeye tewe intege bivuye hanze biguba guteye intege hanyuma se umunsi bagucomokoye bizagenda intege bazaba bazi kase byarangiye hanyuma ku by'abagore bacecetse bareka abagabo bakajya imbere akaba ari bo bavuga n'iki byose njye mbona nabyo n'ubutwari bw'abagore ni force nka force tranquille soft power urumva kuko hari umugani bavuga ngo mu gifaransa ngo la poule voit le soleil se lever aussi mais elle laisse le coq chanter. Donc ni inkoko kazi irabibona ko ni izuba ryarashe nayo irabibona naga ariko isake akaba ari iririmba ni power hanyuma isake ikaririmba hanyuma ejo bakora fete baza bagafata ya sake irirwa iririmba akaba ariyo bajya gukaranga inkoko bakayirekeraho igakomeza igatera amagi tukarya imireti ikabyara n'indi mishwi force yabo ariko nabo baba bakeneye abagore nabo bababyarira babarerera bakabahonda immortel kuko urumva umugabo aba yateye imbuto ye yayiteye mu butaka ubwo butaka bukamwerera bugaproducing abana be akaba immortel kuri inosi abagore n'abagabo rero baruzuzanya mu muco wacu turuzuzanya ntago hagomba kubaho competition ntago tugomba gushaka kuba abagabo kwikumira kandi ntago dushaka kuba invading ngo icyo umugabo yakora nange nagikora ibiki oya nta competition ihari buri wese afite responsibilité ze position ye n'avantage ye kandi burya tugira umuco w'ubaha abagore n'abategarugori nk'abanyafurika nk'abanyarwandakazi vraiment tumeze neza cyane
cyakeye nyine iyi nta kibazo ryabyumva ati ni soft power bari cyakeye abanyarwanda kazishana ni danje umuntu bavuze aba bavuze bahora bari inyuma nyine babwirira abagabo babo mu rugo ariko nabyo ni respect nabyo ni umuco uko nkuko bavuga ngo ukunda ntago muhanira ku karubanda so umunyarwanda kazi abona umugabo wakicecekera republika kicecekera bagera mu rugo aramukosora ngo ngwiki ariko urumva nabyo ni urukundo kandi nabyo ni respect kandi nabyo ni umuco kumenya the appropriate time yo kugira icyo uvugana n'umuntu kuko ni nabyo ni nabwo byumvikana mbere ko mbandanye ku murongo wa telefone ndumva ko Alexandra arindiriye ariko kubona wewe waje hano ukagira icyo uvuze ukagira icyo ushikirije biratera intege birafasha kugira ngo n'abandi bumva ati rega hariho ubwenge twari dukwiye kuronka kandi tuburonse ku mwigeme ku mukenyezi ni na rimwe birakenewe ko nabo nyene bagira icyo bashikirije reka duha karyo Alexandre Alexandre turi kumwe allo Alexandre turi kumwe amahoro amahoro ibyo Louise wacu ariko aravuga uvyumvira kwiki ndumva uko ndabyumvira ko ibyo bintu nibyo umuntu abakwiye kugira nyine liberite atagukiriza nyine umuntu akagira nabo bakagira liberite nyine n'ikintu bakagira bakaba bafite umwanya nyine nimba afite nk'umugambi ashaka gushyikiriza ntibamukirize nyine hariho gucinyiza kuba kwabaye kuko tuvuga nyine nk'abantu b'abakobwa hari uburenganzira usanga adafise bukwiye ugasanga nk'ahantu ntibashobora kumuha ijambo yari afise ubwenge mu bintu ugasanga ntibemeye ko arongora abandi ibintu nk'ibyo ariko je numva yuko umengo bo bareka nyine bakaba hari liberite bivuze n'ibyo Alexandre urakoze cyane icyo ni ikizabo gikomeye urakoze cyane urumva ko avuze ko haba rimwe na rimwe habaye gukumira bituma uwo mukenzi umwigeme adashobora no gukoresha impano Imana yamuhaye ni ikizamo gikomeye cyane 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 ku bagabo urabona kuko bafite imbaraga z'umubiri bashobora gukandamiza umugore ku mbaraga z'umubiri rero ni ikizamo gikomeye ku bagabo kumva ko imbaraga z'umubiri ntizihagije nubwo bwose ushobora gukandamiza uwo mugore ku mbaraga z'umubiri ariko byakubera byiza kurushaho uramutse umuhaye amahoro kuko nawe ibitekerezo yazana byakubaka bikana kugira mwiza kurushaho mbega it's in your best interest guwo muntu amahoro kugira ngo ibyiza afite muri we nabyo bize bigufashe nawe bikomeze bikubake rero ni ikizame gikomeye cyane kugira ngo abantu bumve ko imbaraga z'umubiri ntizihagije nubwo rero muzifite muri abagabo mujye mumenya ko mukeneye n'izindi mbaraga kandi izo mbaraga zizabazanira ibyiza byinshi kurushaho so it's in your best benefit ni mwebwe mbega muzabyungukiramo mu kudakandamiza abagore rero abagabo bumva inyungu zirimo kandi abagabo bakunda inyungu zabo niba rero babibona ko inyungu zabo ari ukureka abagore bakagira freedom niba igire rero niba itange nyine bareke iryo kandamiza reka duha akaryo na batteri ku murongo wa telefone amahoro neza batteri mwahora amahoro uraho neza ndaho ndakomeye ikibazo cyangwa icyumviro banze gushimira uwo mutumiro rero wize kweri iryo jambo aduhaye posti vijeni kuko yo jye numva ko uyu muntu avuze ati iki kintu ndashaka kugira ko jye nigeze gukorana n'umumabuja ambwira ati nakoraga ibintu bijyanye no gufura mu bintu bijyanye na drag queen ariko ambwira ati ibi ngibi si uko ubikora ariko icyangombwa nawe wazabyikorera akazanyerekera buryo kibabikora kandi sinifuza ko waba umukozi cyane wanjye nifuza ko nawe wazagenda nta nawe ukabikora si amafaranga nguha gusa nuko numva nakwihera n'ubumenyi ubwo nanjye nkabikora numva nanjye mbikunda atari uko ndi nk'umukozi ariko mvuga ati byanze bikunze nanjye nzabimenye ku buryo nanjye nanabyikora cyangwa najya n'ahandi nkavuga ati nabikora numva gatari amafaranga nkorera
umva utewe intege umva ushizwemo positivism kubera iryo jambo yambwiraga nanje numvaga ko nanje mbikorano mbikorana ingufu mvuga ati nta kibazo rwose umuntu nizere ko ataruko akeka ko ndi umukozi ubwo yumva ko nanje naba nk'umuntu urakoze cyane urakoze cyane none namwunganira ko numvise ngo na bibiri yangayizeho natwe bagabo dukunda gupfobya abagore ngo nibo bazanye icyaha kandi muri bibiri harantu batubwira ko umugore ari urubavu none nimba urubavu rumwe rukoze nk'ikintu kimwe nk'imbavu 36 urumva bitaba byiyongereye noneho urumva bakora icyaha kurusha rero inshuro 30 kurusha nimba nk'ikintu kimwe gikoze icyaha nk'abantu nka 32 urumva noneho batate bakora indengakamere kandi nimba bavuga ko ari urubavu rwacu rumwe urumva noneho izasigaye noneho urumva zitatazugira tukagira tubapfobya ngo nibo bazanye icyaha ngo nibo bageze nabo barashoboye rwose ntago bageze nibyo cyane urakoze cyane ntibatirefe Murakoze. Reka twakire na Levi hama ugire ucyo ushikirije kuri byose. Levi turi ko muratwumva. Hello? Amahoro neza Levi. Amahoro cyane. Urahura komeye. Namahoro ndashima. Uherereye he? Ego. Ndi muri South Africa Cape Town. Cape Town. Cape Town uko twumviriza kuri Facebook canke uri ko twumviriza mu buhe buryo? Ndi ko ndawumviriza ku telefone, kata telefone ngendano. Okay, ikibazo canke cyumviye. Yego. Ubusanzwe sinari nakurikirana message neza. Yano ndagifatiye hagati. Tuko tuvuga ku jambo ryitwa positive. Ariko numvise ko muri ko muvuga ku bijyanye no guhohotera abagore. Yego, navyo nyene twabivuze. Yego. Yego, cyimbiro no utanga ku byerekeye ivyivyo. Yego, nuko umwe wese yomenye inshingano byiwe na cyane cyane abantu bakareka gukurikira ibyiza amategeko y'isi namba koko twese twubaha Imana. Tukakurikiza ibyanditse noneho muri Bibiliya kuko umwe wese arafise inshingano hagati y'umugabo n'umugore byanditse muri Bibiliya nk'abantu bubaha Imana yego nandi guhohotera nabivanye umuhungu ngo ni ikiwundi ngo ni iki urabona nk'ibiriko biraza uya bita amajyambere benshi bavuga yuko umugabo ategerezwa kungana n'umugore ariko ibyo oya sinzi mu buhe buryo nibyo nca nibaza sino uvuze muri byose ibyo ntibyokunda kuko ni Imana ntiyashatse kubanganisha umugore yabonetse inyuma y'umugore umugore yabonetse inyuma y'umugabo umva rero umwe wese ategerezwa akora bishingana afise ntarengere uwundi mu buryo ubu na buriya nicyo nabona agiyewe kabisa urakoze cyane rwose Levi urakoze cyane murakoze namwe ku isi by'amerika turabakunda ngaho muri sauza mubandanye mutwumviriza mukurikirana ibiganiro kandi mushikiriza ibyumviye murakoze cyane na cyane cyane mutwakura urambe urakoze cyane murakeneye cyane kabisa Levi yaravuze ikintu gihambaye cyerekeye ubungane bw'abagore n'abagabo muri ibi bihe hariho inyigisho nk'izo nyinshi cyane mu Burundi mu Rwanda usanga amashyirahamwe abishyira imbere cyane kuri wewe wari warinabishivuze ko gato ku bijyanye n'uko umwe wese afise inshingano yiwe uhora uhura n'abantu bakugwanya kuko uvuga yuko kumbure abagore n'abagabo batangana urabona tugarutse kubira bavugaga bya bibiliya ikintu tugomba kwibuka nk'ubu ngubu kandi mvuga ngo ijwi rya Amerika ijwi ry'umurundi kazi n'ijwi ry'umunyarwanda kazi twebwe na mbere yuko bibiliya yandikwa bibiliya yanditswe n'abantu kandi ni igitabo cyakoreshejwe kugira ngo baze bakoronize abantu urumva mbere yuko bibiliya yandikwa na mbere yuko Yesu uri mu bibiliya abaho cyangwa avugwa abanyarwanda n'abarundi twariho kandi twari tuzi Imana urumva ni ukuvuga ngo niyo utamenya bibiliya muri wowe Imana ikurimo Imana iri hose Imana iri muri wese buri wese agira umutima namaye bivuga ngo buri wese ngo ashobora kumenya icyiza n'ikibi nubwo atasoma bibiliya ikindi kandi biravuga ngo umugore ava mu rubavu rw'umugabo
kandi ari twe tubabyara umugore sava mu rubavu rw'umugabo gute kandi umugore ari ubyara umugabo urumva ni ibintu nibaza ko abanyaburayi bashyizemo kugira ngo bakandamize bakandamize abagore ariko mu muco wa Kinyafrika kuva kera bareba umuntu bamubona nk'umwuka umwuka ukurimo uri spirit ntago uri necessarily ngo umubiri wawe ndi umugore identity yawe ya mbere na mbere ntago uruga ngo uri umugore cyangwa uri umugabo identity yawe ya mbere na mbere uri umwana w'Imana Imana ikurimo kandi Imana iri hose abantu babashije kubyumva rero bakumva ko nta muntu usumba undi abyaba ari ibi by'abazungu n'abirabura byaba ari iby'abagabo n'abagore noneho ahubwo ko buri wese yaje hano ku isi nko mu ishuri dufite icyo twaje kwiga noneho rero izi ni imodoka tugenderamo imibiri yacu ni imodoka tugenderamo umubiri rero ntuza ku distracting ngo wibagirwe ko umubiri uri kugutwara ariko nta ntagwa wowe uri umutware w'umubiri wawe mbega umubiri uragufasilita ibaza rero ko abantu bagomba kudepasa izo identities ndu umugore ndu umugabo ndu mwira urandi ibi nibi ukazamuka ukajya hejuru ibyo nibyo wumva uri umwe nabandi kandi nabandi bose nabari abana b'Imana nabo mufite icyo bapfana ukumva udashobora gukora injustice ku muntu wari we wese kuko iyo injustice ni nkaho ubuyikoreye kuko uwo muntu muvi ndimwe kumana hakujya abanyafrika bafise ukuntu biyumvira bita ubuntu ni kintu batanguye kuza barigisha amahanga kera iyo notion canke ico ciyumvira cyo kugira ubuntu ni kintu batategera neza ariko abanyafrika benshi baratanguye kucigisha kandi kirakenewe cyane kubera ko ni ikintu kizana amahoro kugira ngo nyine wumve icyo upfana n'abandi aho kugira ngo uhore wibwira ko ari wowe uri special yenda ko abandi batabaho bikwigisha kumenya icyo upfana n'abandi kandi kumva ko kera twavuga ibintu byo kuba independent women ariko naje gusanga bitanashoboka sha nari ndi mu independent women movement naje gusanga bidashoboka ariko rero research nsanga turi interdependent mbega umva bigisha ati kwigenga bakigisha abakenyezi n'abigema ati kuba independent kwigenga kwiguma kuri wewe ukikorera ukishikana ahantu biravugwa cyane kandi birigishwa cyane ariko turakeneranye wasanze atakunda turakeneranye ntibishoboka kuba independence kuko ukeneye amatara ukeneye ibi nibi mbega ntago bishoboka ko wakwikura muri creation yose kuko creation ni connected abantu bose ni connected ibintu byose ni connected Imana iri hose kandi iri muri bose wakwi disconnecting gute ngo ube independent ahubwo kumva relationship yawe nabo bantu bose noneho no kumva wowe icyo wazana kuko buri muntu wese ni unique kandi Imana yitwa rurema Imana yacu ni rurema nukuvuga ngo irarema bivuga ko iyo umuntu arema ntago ashobora kurema abagore gusa ntago ashobora kurema abirabura gusa kuko ntago yaba kitwa rurema kuko yaba atazi kurema urabona Imana nukugira ngo yitwe rurema nuko ibasha kurema ikarema wowe ikarema n'urundi ikarema n'urundi ikarema ibaze creativity infinite ikarema ubudashira ibyo bintu rero tubashije kubyumva ntago wajye ugira ikibazo n'abagore uri umugabo cyangwa uri umugabo n'abagore cyangwa uri umwirabura n'iki ni ibintu mbega bisaba kubyiga no kubyihingamo hanyuma wamara kubyumva ukagirana amahoro nawe n'abandi hari ibintu rero byinshi numva byigishwa bidakwiye gufatwa nk'ibintu bikwiye gufatwa nk'ibintu umuntu akwiye kubanza kwiga iyo bigishije umugore n'umugabo kungana iyo bigishije independence umuntu kwishira no kwizana gucya n'ikintu umuntu umwigeme cyangwa umukenyezi agomba kubanza kwicarira akiyumvira icyo bisigura ntago ari gupfa kubikurikira gusa kuko hari ama idea n'ama ideology nyinshi bazana muri Afrika bakarundaho noneho rero n'abanyafrika kubera ko kutikunda no kutimenya ugapfa gufata iby'ahandi wumva ngo nibyo bizima cyangwa ngo ni develop
numenye noneho kumenya n'ibyiza biri mu muco wacu ntumenye kumenya ibyiza ufite ngo nabyo byizana imbere ugasanga n'abantu ba trash inzi ibyiza bari bafite kuko batazi batanazi ko ari byiza ahubwo barimo barashaka gukurikira iby'abandi ibyaba byiza rero tumenye ibyiza byacu nabyo tukabikoresha ibyo bindi bikaza kunganira bikaza kukunganira ariko nawe uzi ibyiza byawe ari byo ugenderaho yego reka duha karyo na Jean-Marie ku murongo wa telefone turi kumwe ndabumva cyane amahoro neza amahoro cyane kugiyamika turabakunda cyane urakoze cyane natwe turagukunda ikibazo cyangwa icyumviro kuri Louise nabumvise ariko nabasamiye hagati ariko nabyumvise sije mwariko nakurikiranye ariko madame ahegeje niba ari madame si nayo ava ku byerekeye independent ku byerekeye umugore nisanzwe abagore kenshi babona yuko umenye ngo kenshi barahohoterwa canke ino bavuga yuko banyanyaswa niko bayivuga ariko ugerageje kuraba biragoye independent y'abagore bugiragoye kenshi na kenshi umugabo arashije gukora amasaha 24 kuri 28 ariko umugore umuhaye akora amasaha 28 kuri 28 usanga ari ibintu bikigoye cyane nyamwe ayigenge akore ijoro n'umutaga wewe umuhaye uburenganzira burenze cyane cyane no muri Afurika usanga ku buzima bwiwe nyine asanga ameze usanga bitamworoheye kujya rero tubarusha kujya tubarusha ingufu n'ukuntu dukora usanga rero bitandukanye hanyuma ikindi nacyo nugaruka ko nushaka kuvuga muri bibiliya baravuga suva ngo n'abafaransa bazidanye cyane n'abaki barizanye suva bazidanye ni bibiliya ni ibivuga yuko bavuye mu rubavu rw'abagabo hanyuma kuvuga yuko bahohoterwa ntibahohoterwa kuko niyo ntuza bahubwo ikintu kintangaza nuko usanga kenshi n'amashyirahamwe ajya usanga yitaho cyane abagore ugasanga umugabo nawe nyine araho nk'akarorero barashaka gusanga nk'umugabo yahebye umugore agata n'ibiro byose akabita akabiheba kandi ari we yabirondeye ugasanga byose yabimuhereye kuba yabonye yuko atanahamwe byoshika ikibazo kiwe giherera ubu ngaho hose niba ntabwo ukeneye umuhinzi mukundana ukavuga ati ni umudamu wanjye cyangwa nini ubu ukenewe ni uko mwajya hamwe mugasenga mukemera Imana hanyuma ibindi nabyo mukabirongerera hamwe umwe bashoboye uyundi umwe udashoboye umwe hanyuma akabikora uwundi nawe udashoboye akabikora mugashyira muhuza mushyira hamwe kwakunganira naho ubundi iyo bitagiyemo ukumvikana usanga byose nyine aho mushika nyine usanga umenya umwe aramuhotera wenda aramuhotera kandi uburenganzira burenze ku mugore nabwo nyine ingaruka yabyo buri gihe usanga atari nziza turagushimiye Jean-Marie turagushimira kuri icyo cyumviro ni navyo Louise wamye uvuga kare vyuko kunganirana ata competition atakuvuga ngo uyunye n'uyunye ni mukuru kurusha uwundi ariko ndashaka tubandanye gato tuvuge kuri positive vision tugiye mu rugo ukuntu umumama arera abantu mu mico yacu hariho ukuntu usanga umenga hariho gukandamiza umwana gato ariko mu mico ya hano muri Amerika n'i Canada ababyeyi bacu nibo banyagitugu ba mbere duhura nabo mu buzima ni nayo mpamvu tuba mu bihugu bigira dictatorship iba yarahereye mu rugo ariko muri ibi bihugu bya Amerika na Canada ugasanga umenga ivyo uri kuravuga bya positive vision nivyo bashira mu mwana ati wowe urashoboye wewe urakomeye wewe uri mwiza wewe uri gucya ganira gato n'ababyeyi bo muri Afrika canke mu bihugu byacu kubijanye n'ukuntu turera abana ngene tuvugisha abana wowe positive vision woyishiramo gute mu kurera abana ukumva umubyeyi waje cucu harwara wakigori gwiro haruka kamuto kagarutice kamucira kumwumvisha kari nate ngakamukandagira hejuru kuko bavuga ngo umwana yankwa ni wakura ibaze mwabahaye se n'urukundo tukareba niba ruwagwa nabi sasa reba nk'aha twicaye muri Amerika barera abana bababwira you are the best bakababwira twebwe turi super power bakabyishyiramo mu mutwe burya ikintu wemera uragikora
ntushobora gukora ikintu mbega kitakuri mutakemeye kandi kubwira umuntu ko ashoboye biramufasha bikamuha self confidence kuko uramutse umubwiye ko ashoboye akabyemera ndashoboye bwa bushobozi buramuzamo urumva umbega umuha nk'uruhushya rwo kugira ubwo bushobozi bukamuzamo kandi yenda ukanamufasha nyine ntibuzamutwara igihe kinini ari muri za trauma reba barera abana babo bababwira ngo we are the best ngo turi super power ngo nitwe ba mbere ku isi muri ibi nibi iyo mentalite bakayikomeza ariko really ubitekerejeho se wasanga mbega atari navyo rimwe ni biba bihatwa morali urabona na cheerleader urabona nkuye bakoze ntuza imikino yabo bafite cheerleader team ifite abafana uziko hari igihe abafana batuma team itsinda kubera ko bafite nyina abafana batewe intege iyo energy barayibahaye ababyeyi rero mbega nabo bamenye ko ni mu nyungu zabo ni mu nyungu zabo ko abana babo baba ibintu byiza kuko ni hahandi ibyo byiza bizabagarukira mbwire ko akanya gato abari kuri Facebook turabasezeye ariko mubandanye mushikiriza ibibazo n'ivyumviro bandanya Louise turabashimiye cyane urumva se rero byaba byiza cyane ababyeyi ukabona icyiza ukakimubwira afite ikibazo nuko ntago bababwira ibyiza byabo bahora bakubwira ibi bibi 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 nonke ntago bakubwira